Muri iyi minsi abantu turi kurokoka ahagaragara gusa, ahatagaragara ntituba barokore. Oh haleluya! Ukagenda ukikirana mu cyumba uti: "Reka nywe rwa Primus, haleluya, ejo nzaje ku musozi z'ubundi ndi umurokore, barabizi." Haleluya! Ariko Imana irashaka ngo turokoke ahagaragara n'ahatagaragara, kugira ngo iyo kubaha Uwiteka bifite inyungu nyinshi. Haleluya! Mwubahe kuko ni wowe bifitiye akamaro. Ngiye kuryohera ntacyo nakumarira. Nitwubahe Uwiteka azatugirira neza. Haleluya! Amen. Ikibazo aje kutugirira neza akatubura. Haleluya! Amen. Ndi wambwira ijambo umurokore icyo bivuga, umurokore. Kuba wararokowe byinshi. Haleluya! Umurokore ni umuntu warokotse ku icumu rya Satani. Akarokora n'abandi. Amen. Haleluya! Amen. Iyo ibyo utabikora ntabwo uri umurokore. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Mbese wewe hari ibyo warokotse? Haleluya, haleluya, haleluya! Amena. Buri muntu yigenzure arebe nimba hari ibyo yarokotse. Haleluya! Nusanga ntabyo warokotse, ugende nabyo Birahari birokoke. byinshi ahubwo. Haleluya, haleluya! Amen. Umuntu uzi gusoma cyane nadusomere Zaburi ya mbere, undi uzi gusoma nawe adusomere Zaburi 128. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, Haleluya! ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Haleluya! Wahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'abantu, ngo nahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Uwo muntu hari ingororano afite. Haleluya! Ngo azahwana n'igiti gitewe hehe? Hafi y'umugezi. Hafi y'umugezi. Haleluya, oh haleluya! Ikibazo tugira ni uko twebwe tutabihagararamo neza. Haleluya! Mureke tubihagararemo neza. Yesu namara kubona ko turi ku kigero gishitse, azatugira nk'igiti. Haleluya, oh haleluya! Amen. Ngo gitewe hehe? Ku mugezi. Haleluya! Amen. Gitewe ku isoko, Yesu Kirisito. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Hepfo akagomya akambwira ngo uwo muntu icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Haleluya! Amen. Uzi gukora buri kintu ukoze cyose kikakubera cyiza, nta mugisha uruta uwo nguwo. Haleluya! Amen. Oh haleluya! Dusomere Zaburi 128. Dusome mu izina rya Yesu. Hahirwa uwubaha Uwiteka wese, akagendera mu nzira ze, kuko azatunganywa nk'imirimo y'amaboko yawe. Uzajya wishima, uzahirwa. Umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu yawe. Abana bawe bazaba nk'uduti twa elayo bagose ameza yawe. Uko niko umuntu wubaha Uwiteka azahirwa. Uwiteka azaguha umugisha uva i Siyoni, nawe uzabona ibyiza biza kuri Yerusalemu iminsi yose ukiriho. Ni koko uzabona abuzukuru bawe, amahoro abe mu Bisiraheli. Amen. Haleluya, haleluya! Mukeneye ubundi buhanuzi se? Haleluya, haleluya! Ijambo rirambwiye ngo abana bacu bazagota ameza. Oh haleluya! Bazagota ameza, ntabwo bazagota ameza hariho ubusa. Ariko haleluya, muri iyi minsi abantu turi kurokoka ahagaragara gusa, ahatagaragara ntituba barokore. Oh haleluya! Ukagenda ukikirana mu cyumba uti: "Reka nywe rwa Primus, haleluya, ejo nzaje ku musozi z'ubundi ndi umurokore, barabizi." Haleluya! Ariko Imana irashaka ngo turokoke ahagaragara n'ahatagaragara, kugira ngo iyo migisha yose idusesekarezwe. Haleluya, haleluya! Iryo jambo rirambwiye ngo kandi ngo tuzabona n'abuzukuru bacu. Haleluya, haleluya! Buno hashobora kuba harimo abantu banduta, ariko kugira ubone umwuzukuru, ababona ni bakeya. Haleluya! Ibyo ni isezerano Imana iduhereye hano. Haleluya, haleluya! Nimujya musoma ijambo ry'Imana mujye muryumva neza. Imana iratubwiye ngo tuzabona abuzukuru bacu. Haleluya, haleluya. Imana irabitubwiye turi hano. Mu yandi magambo, izaduhaza uburame, tuzabona abana b'abana bacu. Oh, haleluya, haleluya. Kubaha uyu mugabo, kubaha Uwiteka bifite inyungu nyinshi. Haleluya. Mwubahe kuko ni wowe bifitiye akamaro. Haleluya, haleluya. Mwubahe, ni wowe bifitiye akamaro. Ngiye kuryoha ntacyo nakumarira. Haleluya. Ufite rero kubaha mu miryango yanyu, ntibagire icyo bakumarira. Haleluya. Ahubwo mureke twubahe Uwiteka kandi tumwizere. Nitwubahe Uwiteka, azatugirira neza. Haleluya. Ikibazo, aje kutugirira neza akatubura. Haleluya. Aradushaka kuri reza akatubura. Haleluya, haleluya. Aragushaka ku rutsinga. Haleluya. Aragushaka kuri risi agasanga wikuyeho. Haleluya, haleluya. Agasanga wigiriye mu bindi aho yari akuzi, mbese aje niho yagusanga. Bamwe muri twe twakundaga kwakira abashyitsi, haleluya, ariko muri iyi minsi twabivuyeho. Abandi twakundaga gusura abarwayi, haleluya. Abandi hari imirimo twakoraga twaretse kubw'ibihe cyangwa se kubwo gucika intege, haleluya. Ariko mureke dusenge Imana idukomereze amaboko. Haleluya. Oh, haleluya. Ijambo nayimbazaniye ni iryo ngiryo. Yesu aduhane umugisha. Amen.